Mwenye cyo cyaka nuko mutoni ngabanza kava mu rugo guko ngo indi mipango yose twapanga mutona hari ngo yapfa umva nkubwire bapange barapanga mpangura nange ndi mapanguruze ahubwo uyu muriro barimo bacana bandireka ibibombe mbagurese ndaje mbagereke ibirenze ngo umukecuru w'ikinashaka ashaka ngo banze uvuye mu rugo baje bampangira ese ubundi yareta tugahangana ko ari we wanyikururiye yataza kunza bameri nge nari kuza kwicara hanga ndabibona nanye nyine mu maso nkabona ko afite ikibazo No, ubwo ngiye nyine kinanje kubaza. Nanje kubaza nyine. Wenda nka mbere nyine urumva rimwe mwamubyemera muzi kuva mu butoya. Yegeraga nk'ikibazo agahangayika yarukaga gute ese ni nk'iki cyatumaga mbere gasubira muri mudu. Na ukabaza nanje kubaza nyine. Ngo bangereke icyo kibombe byande bikunde buriya birahari n'ubundi babivuganye
ngo barapanga undi mugambi ngo ngo urabapfubanye mukecuru ngo nyacyo cyaka nuko mutoni gabanza kava mu rugo kuko ngo indi mipango yose twapanga mutona hari ngo yapfusha umva nkubwire bapange barapanga mpangura nange ndi mapanguruze ahubwo uyu muriro barimo bacana bangireka ibibombe baburese ndaje bagereke ibirenze umukecuru w'ikina ashaka ashaka ngo banze uve mu rugo ngo bampangira ese ubundi yareta tugahangana ko ari we wanyikuruye yataza kunsaba meri njye nari kuza kwicara hanga yagize ubwoba nyine waramuhabuye maze kumubikamo ubwo ni nareke rero muhabure umva ampabukwe byanyabyo abanza areba ubundi we ni ngo ngwiki ari ampabukwa se mu nta kintu ndamukorera sinkibye byose se yari matukaganza ngo we ngo ntagumenyereye kwiba nimba nguri igisambo gishyashya nimba nguri umukecuru asanzwe yiye ndabizi se ubwo nimba nguri ngo ni igisambo gishya ni igisambo gishyashya byumvikane we ko yayogoje abantu ntamenyereye kwiba kandi ne wamugiriye inama ngo ayibe ayihishe shaganza arimo arishyira mu mazi abi nabimubwiye ariko nuko atumva azagwa mu ruza rwitikizwa nkuko nabimubwiye ndakubwiye ngo ndaje mukore mukaka arimo arakina n'ikipe atazi azashiduka asigaye mu kibuga wenyine arimo yikapa atera umupira wenyine ari mu kibuga ahagaze no mu izamu ndaje mbakorera agashya mukaka naganza barimo barangereka hari ibibazo mu ndege ngo wayibye uzi urugamba na rwanyu umaze kugenda yo sha ariko mana mwene mba ni ukuri urakoze umva ndaje mbakorera agashya ndabambika amagutiya yako mu maso mugize neza ni ukuri kuba mwanze kugenda mutadusuhuje birumvikana n'ubundi se ni we mwanya umuntu aba abonye kandi akavuga ati wenda reka ahanyura arebe n'ukuntu mumeze nimba se ibintu biri kugenda buke buke nyine umuntu kuba ubundi ni ukubana kandi n'ubundi ntiuzanga simbavugishe nta kintu byamarira reka ntandi uko twari duherukanye mba bakumbuye nuko mbura uko ngira ubu se ntiduherukana harya mwaje kuduhembara mwaje kuduhemba nyuma ntuze ko naje kubasura akazi kakabaye kenshi ugasanga n'umuntu ari gutekereza ibintu byinshi cyane birenga ngo yuba wabyibagiwe n'umunaniro ntabwo nakurenganye birumvikana kuko akazi kiyongera niko na stress ziba ziyongera ugasanga kubera umuntu yashyize ibintu byinshi umuntu yashyize mu mutwe umutwe ntukigira umwanya wo kugira ngo ubike byibura ibyo wanyuzemo ariko rwera ndabyibutse ko mwadusuye ahubwo se rimwe kabiri aho ni kabiri ahubwo mujye munyuzamo mwebwe mukomeze mudusure mwebwe mukiri batoya naho ngewe kugenda iriya nabonye ari nakurerega ni kure niko bigenda iyo umuntu yimutse nyine ntakundi biba bigomba kugenda nyine kandi uko ugenda wimuka uba ugenda usiga umuryango nabwo uko ugenda utura hafi wimuka uwegera uwegera iyo itandukanyirizo riba rihari oye ndamutse numvise ko hari n'abambwira ko bakubonye rero kuko wagiye utashubuje byanambabaza ntabwo ndabizi nawe ntimwabyakira neza kandi nyine umuntu atabasuye nanababaze n'amakuru n'ibice byose nabyo biba bikenewe nta kibazo rwose ndaho na soso nyine urabizi ko ariho turi kumwe muto nari hakurya iwanyu birumvikana turaho nta kibazo mama iyo umuntu atarwaye ibindi ni amahoro ahubwo ntungwe no gusanga abashangazi babo bose bagusuye nagiye kubona gutya buriya rero hari utuntu bajya bankorera nkajya kubona yenda bavuganye uwa babiri nkajya kubona nkabona basuhurije rimwe cyangwa agasuza nkabona n'undi arashuhuje aya birumvikana ariko buriya urugo n'urugendo rwada barigumura najya kubona nkabona barongeye baragarutse oya nibyo iyo urugo buriya rugendwa biba bivuze ko harimo umugisha cyangwa se amahoro ni ukuri gusa ujye ubona za numa abantu borora twa tunuma tuba tuguruka tuba tuba mu ngo buriya ngo turiya tunuma ni nk'injangwe buriya iyo umugore n'umugabo bajyanye ikibazo ngo turigendere iyo nyine turaguruka nyine urumva urugo nta mahoro aba arimo urabona nka wakundi wenda nk'iyo hagiye kuba nk'intamba inyamaswa wenda nk'imbwa nk'iki zishobora kubimenya mbere cyangwa se hagiye kuba nk'umushyitsi ushobora kumenya zikigenda noneho iyo urugo rutarimo amahoro rero akenshi ngo ipusi ngo ni intungane n'ubwabunuma borora uraguruka bukigendera nta kindi kintu kibujyanye burya ikintu cyose imana yakiremanye ubwenge bwayo birumvikana ngo rero urumva urwo rugendwa bishatse kuvuga yuko ntabwo ibuka uko bigenda kose hari n'umugisha ni na byiza ariko burya urugo rutagendwa haba harimo ikibazo urumva swati mu muryango cyangwa se muri abo bantu bakakwiye kuba bakugendereye kandi buri kintu kikubwira ko uri kugenda umanuka ni uko inshuti zigabanuka ntabwo ikikubwira ko uri kuzamuka inshuti ziriyongera
Yari sanga yari bivinye abari byiza. Kandi bura niyo bagusoye urumva muraganira umwe akakugira ubuzima bayemo nundi. Sanga nyine bituma intege zacu twese zihura. Ugasanga nyine buri muntu wese nta kwigunga afite. Birumvikana. Abari sa nange yo niyo ngeze mu rugo nyine mba numva kenshi naganira n'umuryango nkabaza se akazi kameze gute se nda nkaba ari abantu tuba turi kumwe mu rugo w'abakozi ari ikintu se kibabangamiye hoya nkabaza mama bimeze gute naraki nkabaza bimeze gute urumva uhita umenya impumeko ukamenya na revo y'uburyo situation mbega zimeze abantu kuko mu rugo bimeze ariko nabwo urumva utabaganirije kuko hari igihe bimeze kumbaho Nzaryama nashidutse ibintu byinshi byaranshije nsanga ibintu byaravuye ku murongo nkabaye byagenze gute nkibaye niyo cyabaye ariko nyine n'ubundi n'ikintu cyagitumye nyine naha ngaha nyine urumva nyine ni nk'ubwo burangaye nagize bwo kuba nyine ntabaganiriza cyane ntababa hafi nsanga ibintu byaranshitse nyine ni ukuvuga ngo ikintu cyagitumye nyine aha nyine raki nsigaye mbona atameze neza ameze wenda se nk'uko ufite stress nyinshi ku buryo ndabibona nanjye nyine mu maso ye nkabona ko afite ikibazo noneho ubwo njyewe nyine ikintu narinje kubaza nyine wenda nka mbere nyine urumva rimwe mwamubyaye muramuzi kuva mu butoya yagiraga nk'ikibazo agahangayika yaruhukaga gute ese ni nk'iki cyatumaga mbere gasubira muri muntu nawe ukabaza narinje kubaza nyine.